nongeye kubasuhuza bakunzi b'Urwererane TV. Uyu munsi tugiye kureba hamwe uko wateka inkoko ikaryoha kandi ikazisa neza. Icya mbere rero tubanza ni ugufata inkoko yacu, twarangije kuyibaga tukayikatamo ibice, ukata bitewe n'uko uzishaka kuza zisa, ukayikata. Ugomba kuba wakarabye intoki usa neza kandi ugakorera ku bikoresho bisa neza. Tumaze gukata inkoko yacu rero, inkoko yacu turaza kuza kuyikaranga itogosheje. Twayitogosheje, twarangije kuyitogosa, yahiye kandi yahiye neza. Ku batari bakora subscribe rero ku Urwererane TV, iki nicyo gihe cyo gukora subscribe. Kandi ku barangije gukora subscribe dukomeje kubashima cyane, ni ukuri turabakunda kandi natwe mukomeze mudukunde. Nkuko yacu rero ngiyi iratogosheje, igikurikiyeho ni ukuyikorera ibirungo kugira ngo tuyikarange. Ibirungo rero turashyiramo pavuro, turayikatakatamo uduce duto. Turashyiramo tungurusumu twayisekuye mu gasekuru, turashyiramo sereri twazikase, turangiza turaza gushyiramo ibitunguru. Ibi ni byo turi buze gukenera mu birungo. Igitunguru nacyo turagerageza duce mu duce duto. Turaza gushyiramo rero n'inyanya mu isosi yacu, ariko inyanya ngewe abo tumaze kumenyerana murabizi ko nkoresha rape, sinkunda cyane kubona igishishwa cy'inyanya mu biryo, niyo mpamvu nyine nkunda kubigenza kuriya kenshi. Ufite pasuwari wayikoresha, ufite rape wayikoresha, ariko nyine ntabwo bibuje ko hari n'abandi mukunda kuzikata bisanzwe, nabyo nta kibazo. Mu byo twaberetse rero turaza kongeramo, ndashyiramo Royco, niyo nkunda kwikoreshereza cyane. Noneho nyuma yo mu bindi twaberetse turaza kuza kubonamo na mayi, ndashyiramo eshatu na sorwatomu cyangwa se sosi tomati. Ngewe nyine impamvu navuze sorwatomu, nkunda gukoresha sorwatomu na za nyanya zacu. Impamvu rero umuntu abanza gutegura ibirungo ni ukugira ngo igihe uri guteka nyine utaza kuza guhugira mu gutegura ibindi ugasanga n'ibyo wateze byashiririye. Impamvu ari byiza kubanza wabitegura mbere. Tugeze rero ku mbabura twabanjemo pavuro mu mavuta yacu amaze gushya. Gusa ntabwo ari byiza gushyira ibitunguru cyangwa se amapavuro mu mavuta ahiye cyane ahita bitwika. Amavuta atari yashya cyane niyo meza, ugashya byitonze kugira ngo bidatakaza intungamubiri nyine biba bisanzwe byifitemo. Pavuro n'itunguru bimaze gushya, twashyizemo ya tungurusumu yacu. Kuko yo iseye ntabwo twari kubishyiranamo mbere, ko tubishyiranyemo mbere yahita ishirira.
mpamvu twabanje kurindira rero ko pavro n'ibitunguru byacu nyine bibanza gushya none tudushiramo seleri nazo nako wabishyira no mbere kuko nako tutadushira tuba tworoshye turangiza turasukamo za nyanya zacu tuvange turavanga ubutaruka kugira ngo bitaza kuza gufata hasi bikaza kuza guhumuramo akantu gashiririye kumva nyine remo n'akagu gasa n'agasharira inyanya zacu n'ibitunguru bimaze gushya turaza kuza gushiramo ya sosi tomate yacu turayikoresha yose ubundi tuvange gerageza kuvanga vuba vuba kugira ngo bitaza kuza gufata hasi turangiza turashyiramo tibe magi zacu uko ari eshatu tuvange nanone ubundi turashyiramo kuri cya kirungo cyanjye nge nateguye cya Royco kuko naho ufite ibindi birungo ushyira mu nkoko cyangwa se mu nyama wabikoresha gero ubonye bigiye gufata hasi ushobora gushyiramo utuzi amazi asa neza cyangwa se ugashyiramo nyine kuri ya sosi watogoshesheje ariko ukirinda ko bifata hasi nyine turangiza turashyiramo za nyama zacu impamvu twabanje ibirungo rero zari zahiye kugira ngo nyine zitaza kuza gushwanyagurika kuko inkoko ntabwo itinda gushya kandi ihishya neza nabwo turakomeza tujye tuvanga kandi tuvange nyine tudashyiramo umwanya munini kugira ngo itaza gufata hasi nyine bikaza kuza gusharira cyangwa bikaza kuza kugira kandi gahumuro kameze mbega byo byashiriri tuvanga kandi nabwo ubonye nyine biri gufata hasi nubwo ushobora kongeramo twa tuzi twacu ariko bikaza kuza bisa neza kandi biryoshye inyama zacu rero zigeze ahangaha ushaka kuzirya nta sosi washizemo ushobora kuzarura kandi nabwo ushaka kuzirya washizemo isosi ushobora gusukamo ku mazi ugasukamo make nyine kugira ngo agasosi kataza kuza kuba rojyorojyo twebwe rero uyu munsi twahisemo kurya inyama zacu zumutse nyine nta sosi irimo niko turi buze kuzitegura kubera ko byashatse gufata hasi rero twasemo utuzi niyo mpamvu turi kugenda tureka nyine kugira ngo na bya birungo byacu nyine bize kuza gufatamo neza nyine bize kuza gufata irangi gisigaye rero ubu ngubu ngiye ndabona iwanjye birahiye gisigaye rero ni ukubyarura tukagaburira abo twatekeye muryoherwe ariko mukore subscribe musharinge inshuti zanyu kandi ntibuke gukanda like mu gihe mwakunze video zacu turabakunda.